Abasinzi batatu bateze taxi voiture. Bakinjira muri voiture, umutaximan aravuga ati: "Aya mafaranga agiye kunyorohera kuba nayarya, bigiye kuba byiza." Abo basore batatu basinze bakinjira mu modoka bari barimo barasakuza, bafite induru nyinshi cyane. Hanyuma umwe muri abo basinzi aravuga ati: "Ngaho twara tujye mu rugo." Umutaximan aravuga ati: "Yego rwose, reka mbageze mu rugo." Wa mutaximan yari yamaze kubona neza ko basinze. Arangije yakije imodoka, amaze kuyatsa arongera arayizimya. Arangije arababwira ati: "Twageze mu rugo, murishyura 30,000." Umusinzi wari wicaye imbere yahise avanamo 30,000, ayaha wa mutwaza, aramubwira ati: "Asigaye yagumane, nta kibazo." Umusinzi wa kabiri yahise aseka, arangije aravuga ati: "Niwe mutwazi wirukanka cyane ku isi mbonye, urakoze cyane." Umutaximan yatangiye kwicinya icyaha, aravuga ati: "Aba basinzi kuko basinze biri sérieux, uzi ko batanabimenye?" Umutaximan akomeje kuba yakishima, umusinzi wa gatatu yahise ahaguruka, amukubita urushyi rwose ruri sérieux cyane. Umutwazi yahise agira ubwoba, aravuga ati: "Uyu nguyu ubanza we atasinze cyane, ashobora kuba abimenye, ndabigenza ute?" Umutwazi yagize urujijo rwose, anagira n'ubwoba bigaragara, yibaza uburyo ari buze kuba yabisobanura. Umutwazi arangije aramubaza ati: "Kubera icyo unkubise urushyi rungana gutyo?" Wa musinzi wa gatatu arangije aravuga ati: "Ujye ukontorora umuvuduko wawe, uzi ko warutwishe?" Nta musinzi uba umunyabwenge yasinze.